Mana tuje imbere yawe, tuje kuvuga imirimo yawe ukora. Turabaramukije inshuti zagusengerwa abari ku migabane itandukanye y'isi, tubahaye ikaze n'ubundi kandi n'abari mu gihugu cyacu murabizi ko ari muri guma mu rugo, natwe tubiye mu rugo ariko ijambo ry'Imana rizajya rigenda ribageraho uko Imana izagenda idushoboza. Hanyuma ndabashimiye kandi abakurikiye gusengerwa bari muri Amerika, bari mu Faransa, abari Burayi, abari muri Canada, abari mu Bushinwa, abari Dubai, mwese mbahaye ikaze muri kano kanya mu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana. Muri kano kanya nguhaye ikaze wowe nshuti y'Imana, kandi nshimiye n'abantu bakomeza kudushyigikira mu bitekerezo ndetse no mu nama. Mwese Imana ibaha umugisha, kandi uyu munsi turaganira ku ijambo ry'Umusamariya ariko rifite intego ivuga ngo kumvira. Umusamariya ataza kumvira yari guhomba ibintu byinshi, ariko yarumviye ahomba ibintu byinshi. Turi kumwe n'umukozi w'Imana we ku buhanga bw'ibyuma, Gerard nawe tuguhaye ikaze na Kayo, niko nkunda ko tuguhaye ikaze. Akaba n'ubundi araza kudufasha mu gusoma ijambo ry'Imana. Reka tumuhe karibu adusomere ijambo ry'Imana dutangire. Dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 4, duhere ku murongo w'9. Umusamariyakazi aramusubiza ati, ko uri umuyuda nkaba umusamariyakazi, uransaba amazi ute? Ko uri umuyuda ukaba umusamariyakazi? Ko uri umuyuda nkaba umusamariyakazi, uransaba amazi ute? Komeza. Icyatumye abaza atyo nuko abayuda banenaga abasamariya. Icyatumye abaza atyo nuko abayuda banenaga abasamariya. Mbese ntibabiyumvagamo habe na gatoya, nta nubwo bana bakundaga, nta n'aho bari guhurira ngo basangire amazi. Ikomereza Imana igumurije. Yesu aramusubiza ati, iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we. Umva ko Yesu uri gitangaza. Yesu aritondera aramusubiza ati, yaba wari uzi impano y'Imana, ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we. Uyu musamariyakazi ntabwo yari kumumenya, ntiyari yamumenye. Yari yagize ngo ni ba bagabo asanzwe afite. Ikomereza Imana igumugisha. Nawe ubumusabye akaguha amazi y'ubugingo. Haleluya, haleluya. Uyu munsi turagenda gahoro abakurikiye gusengerwa ntibisanzwe. Murabizi ko turi mu rugo. Nawe ubumusabye akaguha ku mazi y'ubugingo. Undi ati, databuja, ko udafite icyo uvomesha, n'iriba rikaba ari rirerire, none se ayo mazi y'ubugingo wayakurahe? Umusamariyakazi avuga ati, ko databuja, kudafite icyo uvomesha, ko njyari ikivomesho mfite, n'uwo ukaba nta kivomesho ufite, n'iriba rikaba ari rirerire, ayo mazi y'ubugingo uvuga wayakurahe? Ayo mazi, haleluya, ayo mazi y'ubugingo urimo uvuga wayavana. Uyu musamariya yabonaga nta mazi Yesu afite cyane rwose, ariko Yesu yari ibitse amazi y'ubugingo. Imana ishimwe. Twikomereze. Mbese ye uruta sogokuruza Yakobo wadufukuriye iri riba, kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye? Amuratiye sogokuruza aramumuratiye ati, uruta sogokuruza wadufukuriye iri riba.
yanywagaho ubwe yanywaga kuri iyi soko. Kuri iri riba nubwo uri kuturatira uri kumbwira ngo hari iriba ngo ry'isoko y'ubugingo, ariko uramuruta nturuta sogokuruza we wadufukuriye iri riba nawe akamwaho n'abana n'amatungo ariko urumva uyu musamariyakazi yari yizeye ariko yari atari yamenye bavuga n'uwari we. Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota. umva kuna Yesu amushubije umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota. Ngo nabari baranyweyeho bose bazongera bagira icyaka bagira inyota. Komeza ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose. Ariko umuntu unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose, akanywa amazi nzamwihera nge Yesu nkamuha amazi nkamuha akanywa ntazagira inyota habeho. Turakomeza. ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Umva amazi, umva umusamariya ibintu atangiye kumva, umva umuntu barimo baganira, umusamariya atangiye kumirwa ati umuntu unywa kuri aya mazi akanywa aya mazi. Haleluya, haleluya. Icyambere ntazongera kugira inyota, kandi aya mazi muha azamuhesha n'ubugingo. Mbega amazi, inshuti zagusengerwa ndakwifuriza kunywa ku mazi. Aya mazi muha azamuhesha kugira n'ubugingo. Musonyi wakimana mu bikomeza shuri yanjye. Umugore aramubwira ati databuja makuri ayo mazi ntazagira inyota kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure. Nuko umusamariyakazi atangiye gucema, atangiye kumenyamo, atangiye kugira ashizeho akabazo makuri ayo mazi. Kumba aya mazi ufite, aya mazi ufite nubwo naho twari duhuriye, kumva aya mazi makuri aya mazi ntazongera kugira icya, ntazongera kugira inyota. Dore ko nahoraga nza nikoreye nimba ndakita ikibindi, nahoraga nza nikoreye ikivido ku mutwe nza gushaka amazi muri iyi soko. Ubwo menya amakuru ko ari wowe Kristo, ari wowe utanga amazi, kandi aya mazi uraza kumva umuntu yanywa ntazongera kugira inyota. Imana ishimwe, Imana mbese ntiyongera kugira inyota ukundi, ntazongera kugira inyota ukundi, ntazongera kugira inyota. Abaramusabye tumukomeze kumva. Yesu aramubwira ati genda uhamagare umugabo wawe maze ugaruke hano. Yashyizeho kondisiyo. Mbega ibibazo nshuti zagusengerwa, mbega ibibazo. Yesu aba aramubwiye, kandi Yesu yamubwiraga abizi, yarazi ko ingeso uyu musamariyakazi yari afite Yesu yari azizi. Aramubwira ati genda uhamagare umugabo wawe umubwire aze hano. Hamagara umugabo wawe, hamagara umugabo wawe umubwire aze hano. Tugiye kumva ese yaraje ntiyaje. Umugore aramusubiza ati nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati uvuze ukuri yuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5 n'ufite ubu si uwawe. Ibyo byo ubivuze ukuri. Umva hari ahantu umuntu abeshya, hari naho umuntu agera ntabeshye.
uyu musamariya atangiye kugenda yumvira, yatangiye afite itiku, anamucura ati mwebwe muri abayuda, mwebwe muranatunene, nimunemera n'abasamariya, duhuriye hehe se ko ntaho twahurira? Ariko uko ari kugenda yumva amakuru Yesu amubwira ubugwaneza, arimo aragenda umusamariya, arimo aragenda yumvira. None ageze ahantu yari kumubeshya, akamukubita ikinyoma gikomeye cyane, akamubeshya ati nzanira umugabo. Uyu musamariya abitekereje, aravuga ati ariko uyu mugabo ndamubeshya bikunda, avuga ati nta mugabo ngira. Amubwiye ngo bangahe? Yesu aramubwira tuvuze ukuri yuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5 n'uwo ufite ubusi wawe. Ibyo byo bivuze ukuri. Abaramubwira ati umva ubivuze ukuri. Yatangiye kumumenya amakuru ye, yatangiye kumurondora. Umusamariya yafashwe yafashwe atungu, yahuye n'umusabyi w'amazi, none atangiye kumubwira amakuru y'abagabo 5 kandi yarahuye n'umuntu amubwira ati mpa ku mazi, none atangiye kumurondora, atangiye kumaza ati wampaye amazi, wampaye ku mazi. Nshuti zagusenga uhure na Yesu, ati wari ufite abagabo 5, n'uwo wari ufite ubu nawe ntiyari uwawe. Byagenze bitije. Ibyo byo ubivuze ukuri. Umugore aramubwira ati databuja, menye yuko uri umuhanuzi. Basogokuruza bacu basengeraga kuri uyu musozi. Haleluya. Namwe mukagira ngo ni Yerusalemu, niho hakwiriye gusengerwa. Yesu aramubwira ati mugore nyizera, igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa Yerusalemu. Inshuti zagusengarwa aho hantu ndagira ngo usubire uhasubire neza. Yesu aramubwira ati mugore nyizera, igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa Yerusalemu. Dore mwebweho musenga icyo mutazi, ariko twe dusenga ibyo tuzi, kuko agakiza kava mu Bayuda. Imana igumugisha. Umva Yesu kunamubwiye, abaramubwiye ngo igihe kizaza, ubwo bazaba batagisengera kuri uyu musozi, ubwo bazaba batagisenga, ubwo bazaba batagiterana, ubwo bazaba batakibasha kuririmba, ubwo bazaba bari muri guma mu rugo, ubwo bazaba bari muri guma mu rugo, bumviye ubuyobozi. Kumvira biruta ibitambo. Kumviraga biruta ibitambo. Uzaba yaranyweye kuri aya mazi, ntabwo azongera kugira imyota. Kunywa kuri Yesu, ukanywa ku mazi aguhaye, Imana ishimwe. Uziko none se reka niho turi, nyine niho tugeze. Uyu munsi insengero zirahagaze kandi ngoma kuko covid imeze nabi. Urabona ko twashizemo nka metero nk'ebyiri cyangwa 6 simbizi. Ubwo badata n'abamama n'abandi baterana, ubwo batazaba bagisengera kuri umusozi, amazi nzaba naraguhaye, amazi uzaba waranyweye, amazi y'ubugingo, amazi umuntu anywa niyongere kugira imyota ukundi. Umva mugore,
ubwo uzaba waranyweye kuri aya mazi ntabwo uzagira icyaka ntuzagira inyota. Inshuti zagusenga rwa mbibutsa ko uyu mugore wahuye na Yesu ntabwo yarakijijwe, ntiyarazi Imana, ntiyarazi naho urusengero ruherereye. Cyokora yajyaga yumva bamuvuga, yari yibereye mu mwuga we, yari afite ibyamutwaye by'isi, yari afite iraha ry'iby'isi, yiberaga mu byaha, yiberaga mu businzi, yiberaga mu busambanyi, yiberaga mu byaha. Yari yibitse abagabo 5 abasimburanye uko ashatse. Haleluya, haleluya. Yabasimburanyaga uko ashatse. Yarimo yigendera agiye kuvoma amazi ku iriba rya sogokuru we yari yarafukuye. Iriba yajyaga kuvomaho amazi, akajya kuvoma amazi yo gutekesha, akajya kuvoma amazi yo gukaraba. Ntiyari afite amakuru y'uko azabona amazi, azabona umuha amazi, azabamaramo icyaka cy'ibyaha. Ntiyari azi ko azahura n'uzamuha amazi azamumaramo icyaka cy'ubusambanyi. Ntabwo yari abizi, nta n'amakuru yari afite. Imana ishimwe. Ariko ahura n'umumara icyaka, ahura na Yesu. Yesu yitemberera, arimo agenda ahura nawe. Imana ishimwe. Ahuye na Yesu, Yesu amusaba amazi. Ramubwira mugore makumazi. Yo, umugore atangira kuba ati ngwiki, ngwiki. Twebwe abasamariyakazi, abayuda muzi kuntu mutunena, muzi kuntu mutatwemera, muzi kuntu mutaduha agaciro. Ninde se waguha ku mazi? Ibyo ntibishoboka. Yesu aramuga ati yaba waruzi ugusabye amazi uwo ari we. Inshuti zagusengarwa, turi ku ijambo rifite intego ivuga kumvira. Ese niki cyatumye uyu mugore ahabwa aya mazi? Yari afite n'uburenganzira bwo kwikubita akagenda, sibyo? Byarashobokaga cyane. Uyu mugore ntabwo yari afite uburenganzira bwo gatari ko se uyu nderanja nuwahe? Nuwahe? Yari afite n'uburenganzira bwo gatari kubundi yarashaka wiki. Yari amaze no kumuhana urugero. Arambwa ati ibyo mbwira ntawe bihure n'ibya sogokuruza. Rwose wafukuye iriba. Ntawe bihure n'ibya sogokuru n'inzi wafukuye iriba bakanarimwera. Yari afite uburenganzira bwo guhita afata ikivomesho cye akigenda agatabwa ati wintesha umutwe wa mugabo. Wintesha umwanya cyane ko yari anafite n'abagabo benshi. Yari yizeye abagabo, hari yari afite aho ngaho, hari n'abandi yari abitse aho ngaho 5 aho ngaho aho higiye ngiye cyane rwose. Ariko uyu mugore yagize ubwenge. Aribyo nshaka kubwira abantu bakurikiye gusengarwa, aribyo nshaka kubwira inshuti zikurikiye gusengarwa. Ikimenyetso cy'uko wubaha Imana ukijijwe harimo no kumvira. Ubu dufite ikibazo, urane iyi covid yasakaye isi yose. Iyi covid yasakaye mu gihugu cyacu, yazengereza abantu. Uzi ikibazo gihari ikomeye cyane, nuko utumvira. Barashyiraho amabwiriza, ambaraga neza agapfukamunwa, ukaraba intoki, usigemo intera hagati na mugenzi wawe, ugacungana na polisi, ugacungana na polisi, ukakambara ari uko polisi uyikanze. Ubwo n'ubuzima bwawe nubwo abandi utakunze ubuzima bwawe, aho ugacungana na polisi. Bivuze ngo polisi idahari ntiwakambara,
ariko uyu mugore uzi amakenga ageze yateze amatwi arumva amaze kumva arumvira amaze kumvira arasaba yarumvishije yaranasabye ntabwo Yesu yapfe kumuha amazi yaravuga ati ayo mazi uvuze umuntu anywa ntagaruke ku iriba ayo mazi uvuze umuntu anywa ntasubire kujya kuvoma ayo mazi ndashaka dore ikibazo dufite nk'abanyarwanda dore ikibazo dufite gikomeye indwara ya mbere abantu bafite ni ukutumvira none nimba ukijwe utumvira ijuru uzaribona nimba ukijwe utumvira uzajya mu ijuru gute niwumvira umushumba wawe niwumvira umuyobozi wawe niwumvira mwarimu wawe niwumvira ukuyoboye niwumvira ubuyobozi yewe no kugushishikariza kugira ngo wirinde no kukubwira ngo wirinde ntubishoboye kumvira kandi urimo uravuga ngo uzajya mu ijuru ese cyo none se kangubaza umuntu utumvira azajya mu ijuru ntabwo bibaho wajya yute se utumvira umuntu utumvira umuntu ashobora kuvuga ngo reka numvire ijuru azaribona ntabwo waribona none se uyu mugore yatumvira ubu burayi ari kubuvamo n'aya mazi y'ubugingo ntiyari kuyanywa aya mazi y'ubugingo yari kuyanywaho yari kuyahabwa nande atumvira aya mazi y'ubugingo yari kuyakira inshuti zagusenga rwamunkurikiye abankurikiye bari mu gihugu cyacu abankurikiye bari ku migabane itandukanye y'isi dore impano nababwiye impano y'urukundo ariko ndi ku mpano yitwa kumvira birano kumvira biruta ibitambo kumvira bihesha kurama kumvira bihesha umuntu agakiza kumvira byaguhesha ubugingo kumvira byaguhesha kugira agaciro kumvira byakurinda iminsi mibi kumvira byakurinda kuba kabarore kumvira byakurinda kuba mu bitaro kumvira byakurinda gukenyuka kumvira byakurinda gusiga abana wabyaye kumvira byakurinda igifungo kumvira nshuti mukurikiye gusengarwa ndakwifuriza kumvira biri mu bice bitandukanye cyangwa se biri mu byiciro bitandukanye hari ukumvira mu buryo bwo mu mwuka hari no kumvira mu buryo bwo mu mubiri hari ukumvira wumvira abakuyoboye kumvira paseri wawe kumvira abanyamase kumvira umuntu kugira inama kumvira umushumba inama kugira Imana ishimwe bese nimba bakubwira ngo ambara neza ukambara nabi ubwo urumvira nese niba bamubwira ngo reka ibitabi ntubireke ubwo urumvira ntiwumvira usibye nijoro barimo barakiza amagara yawe none niba bakubwira ngo reka ibiyobyabwenge ntubireke ubwo urumvira ndakwifuriza kumvira nshuti yanjye inshuti mukurikiye gusenga rwo hari icyo wakora nshuti yanjye hari icyo wakora muri ibi bihe kuko umuryango wawe uragukeneye igihugu kiragukeneye itorero riragukeneye nimba uyu munsi imiryango bayugaye bakagira bati mugume mu rugo usabwa kumvira biri kugombera ko bafata mikoro ngo bagende n'imodoka bakubwira ngo home jya muri hoko guma ugende umvira nimba ntacyo ukora nimba ibyo ukora byugayewe umvira Imana hari impano nyinshi Imana yaguhaye mu minsi ejo navuze ku mpano
umuntu agira impano nyinshi yamuhaye, ariko izo mpano zose kugira ngo zikore harimo kumvira. Utumviye zero, ibyo ukora byose bihinduka impfabusa. Uyu mugore yabatabasha kumvira Yesu ngo yumvire Yesu Kristo amwumvire, ikivomesho cyari kuzasazira ku mutwe we, akajya aba mu buzima bwo guhora ajya kwiriba ajya kuvoma, kandi aho yavomaga hari kure. Agize ko ari umugore no kumanuka muri ayo mazi ngo ajye kuvoma byari ibibazo. Nubwo yavomaga yumvaga yuko iriba rye rikomeye ry'agaciro, yagezeho naho ariratira Yesu, ararimuratira. Agera naho amubwira ngo iri riba uzi warifukuye ubundi wowe ujye umbwira urabizi, iri riba nza kuvomaho. Ni nka kwa kundi bakubwira ngo kora iki ati ntibishoboka njyewe hari ukuntu mbizi, bakubwira ngo cyahati no hari ukuntu mbizi, bakubwira ngo bigenze gutya ngo no njyewe ni njyewe. Umva, iwacu twebwe tugira umushinya w'umuranduranzuzi twebwe. Reka uyu mugore yageze arahagara avuga ngo njyewe umva abwira Yesu ngo ariko Yesu ubundi iri buri mumbwira wowe iri riba nza kuvoma uzi uwarifukuye ni data sogokuru, ba sogokuru no wafukuye iri riba. Ayo mazi wowe undatira ari nta kivomesho mbona ufite. Kabiri, ahantu najya kuvoma nimba ari muri aya mazi ntabwo urabasha kugerayo, ni kure. Umva, kandi wagerayo munyumvire namwe, numva izo mpaka. Ariko gaciye umubyeyi kubera impano yo kumvira yari afite, Yesu ko agenda amubwira, Yesu ko agenda amwiyegera, Yesu ko aramubwira ati erega mugore, erega aya mazi ngewe ndi kugusaba, iyaba wari uzi noneho amazi naguha ngewe, ndaguha amazi, hari amazi naguha. Umuntu wese unywa kuri ayo mazi ntabwo nyongera kugira imyota ukundi. Aya mazi umuntu yanyweyeho icyaka cy'amahane kirarangira. Mana ishimwe. Aya mazi umuntu yanyweyeho icyaka cy'amarozi kirashira. Aya mazi umuyanyweyeho, aya mazi y'ubugingo ngamize kuguha, uyanyweyeho amarara arashira. Unyweye kuri aya mazi akayagotomera akayanywaho, haleluya haleluya, ubuzima bwe burahinduka. Iyo umuntu yanyweye ku mazi Yesu atanga, iyo wanyweye kuri aya mazi uhinduka mushya. Umudamu ati umva, nanjye ndimo umuntu wanyweye ku mazi y'ubugingo akanywa kuri aya mazi ahinduka icyaremwe gishya. Ndakwifuriza kunywa ku mazi y'ubugingo. Inshuti nkurikiye, wowe ukurikiye gusenga rwa, uri ku migabane itandukanye y'isi, aho uri wumva ururimi rw'ikinyarwanda, ndagira ngo nkubwire ko kumvira bizaguhesha ubugingo, ariko kutumvira bizaguhesha kurimbuka. Kumvira bizaguhesha ubugingo, ariko kutumvira bizaguhesha kurimbuka. Uyu mudamu abantu bose bari bamuzi, bamuciraga n'imanza, nose umota mucira imanza, nese urubara bati dore yandayirahise, ariko kumvira byamuhesheje gutahana amazi. Yatahanye amazi. Imana ishimwe.
kumvira byamuheshe gutahana amazi, atahana amazi y'ubugingo, atahana amazi atazongera kugira imyota, atahana amazi amuzanira ibyishimo, atahana amazi amuzanira ubundi. Inshuti mukurikiye gusenga, ubundi amazi mu buzima, amazi aruze abantu bapfa bagashira. Ubuzima busanzwe amazi aramutse abuze, abantu babuze amazi ubuzima bwahagarara. Amazi abuze yazana icyorezo cy'uruti iki cya covid. Amazi abuze, amazi ari cyorohara, umuriro w'ubuzo byo byakoroha, ariko amazi abuze warya uti, wakambara uti, wakoga uti. Yesu rero aramubwira ngo ninjye riba, ninjye soko y'ubugingo, ninjye mfite amazi ngendana, mfite amazi atagaragara. Ntabwo ari ryari buzajya gufuku, ntabwo ari buzajya kuvoma si ryari bajya sogokuru uzajya kuvoma musi y'amateka yiriya hirya. Oya, njyewe Yesu umuntu wese niwe sinimo, umuntu wese wemeye akankurikira yanyweye ku mazi muhaye, icyambere niyongera kugira imyota ukundi, umwuma urashira. Umwuma urashira, icyaka kirashira, inzara irashira, ubugome burashira. Ndakwifuriza kunywa ku mazi ya Yesu, aya mazi y'ubugingo, aya mazi y'ubugingo turimo turavuga. Inshuti mudukurikiye, aya mazi y'ubugingo aya mazi mubwira, uyu mugore aya mazi yatahanye kubera kumvira. None se reka nkubaze, uyu mugore aya mazi yatahanye kuko yatuye? Yatahanye kuko yumvira. Haraho bigaragara ko yafashe umwanya akabanza akatura ibyaha akagira. Ariko hano hari ikintu yakoze. Yakoze iki? Yabwije Kristo amubwiza ukuri. Harimo kugira gute? Ukuri no kwemera. Ubundi atahana amazi y'ubugingo. Hasome twumve. Ni hano ku murongo wa 17. Umugore aramusubiza ati, nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati, uvuze ukuri yuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5, n'uwo ufite ubu si uwawe. Ibyo byo ubivuze ukuri. Urumva yavuze ukuri. Yarumviye, amaze kumvira, amubwiza n'ukuri. Amubwiza ukuri, amuha gutahana iki? Amazi. Ndagira ngo gwira abantu bakurikiye gusenga rwa ku murongo wa ugeze ku murongo wa tugeze kuri 23. 23 no warugeze. Komeza usome hepfo. Abanyene kuri 23 haravuga hati, ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye, ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri. Aragarukamo kwa kuri yavugishije haruguru. Komeza. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye, ubwo basenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Data ashaka ko bene abo b'abanyakuri, abo b'abanyakuri bafite impano yo kumva, bafite ukuri, bamara kumva bakumvira, ari bo bamusenga. Nshuti zagusenga rwa, ndagira ngo nkibutse ikintu.
kugira ngo ugire ahantu uzagera nuko uzabasha kumvira Yesu. Ubuzima ubayemo nuko uzabasha kumvira. Imibereho yawe nuko uzabasha kumvira, kandi ugasengera data mu mwuka no mukuri. Ndagira ngo nkwifurize kuvoma kuri iriba Maraya yavomyeho. Ndashaka kwifuriza kuvoma ku iriba uyu mugore yavomyeho. Hari iriba rimara inyota, hari iriba tujya tunyweraho tukagubwa neza. Aya mazi waba uri mu rugo, waba uri hehe nshuti, ndakwifuriza kumvira, kandi cya kabiri ndakwifuriza kunywera ku iriba. Iriba uyu mugore yanywereyeho, Yesu akamuha amazi y'ubugingo, akamuha amazi amukuramo kugira icyaka, akamuha amazi amukuramo kugira inzara, akamuha amazi amukuramo kumwibagiza ibyaha. Ndakwifuriza kuvoma kuri Yesu. Nta handi hantu na hamwe wavoma, nta handi hantu uzajya kuvomera. Vomera mu rugo iwawe, vomera ku iriba ryawe, fukura iriba uvome. Umusozi wafungwa, nubwo umusozi waba utakiwugeraho, amazi wanyweye, amazi Yesu yaguhaye ukanywa. Haleluya. Amazi wanyweye ukanywa ukagubwa neza. Aya mazi azaguhesha kutagira inyota ukundi, kugeza igihe ibihe byawe uzongera ukabisubirana. Ndagira ngo dusenge. Nshuti mukurikiye gusengarwa, nshuti mukurikiye gusengarwa, iri jambo riraryoshye, ariko ndagira ngo tugarukire ahangaha kuko tuzarikomeza. Ese ujya wumvira cyangwa urahangana gusa? Ubuzima bwawe ujya wumvira, ujya utega amatwi ku mwuka w'Imana? Ese iyo umwuka w'Imana aje ku buzima bwawe akakwiyama ibyaha, akakubuza ibyo gukora, ubasha kumvira umwuka w'Imana? Ujya ubasha kumva ijwi ry'Imana ukarisobanukirwa ukanaryumvira? Ndakwifuriza kumvira. Ese ubasha kumvira abakuyoboye? Ese ubasha kumvira mama wawe? Ese ubasha kumvira ababyeyi bawe? Ese ubasha kumvira mu kazi kawe? Ese ubasha kumvira famiye yawe? Ese ubasha kumvira umuryango wawe? Ese ubasha kumvira umutware wawe? Ese ubasha kumvira umudamu wawe? Ndakwifuriza kumvira. Uyu musamariyakazi yumviye Yesu, amutega amatwi, kandi uyu musamariya yateze amatwi Yesu. Uyu musamariya yari afite igikomere cy'uko babanenaga, ariko abirengaho atega amatwi. Abana wamenya, reka ntega amatwi y'umugabo. Haleluya, Imana ishimwe. Yari afite igikomere cy'uko abayuda babanenaga, batanabemeraga, batanagombaga, ntibanashobora no gusangira, ntibabemeraga, ariko arabareka ntega amatwi numve. Bimuviramo kubona ubugingo buhoraho, bimuviraho gushira inzara ukundi. Inzara yo mu buryo bw'umwuka irashira, inzara y'ibyaha. Yesu amuvura icyaka cy'ibyaha, Yesu amuvura icyaka cy'ubusambanyi, Yesu amuvura icyaka cy'ibikomere, Yesu amuvura icyaka cy'umuruho, amuvana mu byaha, amuha amazi y'ubugingo. Umudamu agenda abwira abandi abaratira, ababwira ati nabonye umugabo ufite amazi, uzakomeza usome uzahumva. Ataha ababwira atumva navomye menshi, ariko nahuye n'umugabo bita Yesu, iyo afite amazi y'ubugingo. Uzi ko atanga amazi, umuntu niyongera kugira imyota ukundi. Ahanyuze hose akabwira ati nahuye n'umugabo, ati muraho, nahuye n'umugabo bita Yesu, atanga amazi.
amazi aguhaye shawe ntiwongera kugira inyota ukundi yagira kundi ku nshuti ye akagati nahuye n'umugabo bita Yesu uyu munsi nagiye kwiriba rya sogokuru kuvoma ngeze mura n'umugabo duhurira kwiriba asaba amazi arangiza ndatiraye yo yamaye amazi umutima wanjye urakeye yamaye amazi ndumva ndishimye yamaye amazi ndumva nyuzwe yamaye amazi ndumva nguwe neza yamaye amazi ndumva afite ihumure yamaye amazi kandi ayo mazi ariho umurage dewikita mandola ayo mazi yamaye arimo umurage urimo na wundi ni ubugingo buhoraho yambwiye ngo amazi amaye sinzongera kugira inyota ukundi sinzongera kugira inyota y'abagabo sinzongera kugira inyota y'ibyaha sinzongera kugira inyota yo kwicira inzira sinzongera kugira inyota y'ubugome yamaye amazi agenda aratira abandi iyo wahuye na Yesu ugenda uvuga inkuru za Yesu we wahuye nande iyo wahuye na Yesu ugenda umuratira abantu bose alabita mando la kisirimo iyo wahuye na Yesu uzasoma inkuru z'abaje bahura na Yesu umuntu wese wahuye na Yesu agahura na Yesu arwaye agahura na Yesu amuga agahura na Yesu umva uwahuye na Yesu wese yagiye amuratira ndakwifuriza guhura na Yesu ndagira ngo duse uyu musamariya yagiye ababwira ati yo babuja b'abayuda bose ntabwo ari bamwe harimo udasanzwe witwa Yesu afite amazi mwese ni mu muyoboke mwese ni mu mukurikire mwese ni mu mushake mwese ni mu muhungireho abarushe n'abaremerewe muhungire kuwo mugabo kuko afite amazi y'ubugingo abafite ibikomere muhungire kuwo mugabo abafite inzara n'inyota muhungire kuri uyu mugabo abatawe n'imiryango muhungire kuri uyu mugabo abafite indwara zikomeye muhungire kuri uyu mugabo awiswe n'ubukode muhungire kuri uyu mugabo ingumba zitabyara muhungire hani wisa mandara rekota mandoni wasirigo mwami Yesu we ndafashwe hungira kuri uyu mugabo bita Yesu niwe ufite amazi y'ubugingo oyanyweyeho niyongera kugira inyota y'ibyaha by'isi aho wicayeho muri kinyanyo wicayeho wicaye mu rugo ndakwifuriza kunywera kuri aya mazi y'ubugingo umuntu unywereye kuri aya mazi niyongera kugira inyota ukundi niyongera kwirwanirira ndakwifuriza kujya gushaka amazi kuri Yesu aho wicaye aho wirirwa aho unyura cyubwire ngo ndakeneye amazi y'ubugingo andi mazi yose arashira ariko yawe ntabwo ashira reka dusenga Imana Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri Imana y'ububasha uri Imana ikomeye ni wowe soko idakama ni wowe mutabazi ni wowe mujyanama isenge buri muntu wese ukurikiye gusenga rwa ngo umuhe Imana yo kumvira muhe Imana yo kumva namara kumva yumvire ace bugufi uyihane mwami nasenge buri muntu wese ngo umushoboze uyu mudamu yashoboraga kutumvira yashoboraga kubisuzugura yashoboraga kubipinga kuko hari amazi yari yizeye ariko yahuye na Yesu ndasanga ngo buri muntu wese umurikiye ahure na Yesu muri bino bihe abashe kubona impinduka anywere ku mazi y'ubugingo amazi adakama mwami ngushimiye kugiye gushoboza buri muntu wese kunywera kwiriba ridakama kandi amazi umuntu anywere kuri wowe ntiyongera kugira inyota ukundi ahuko umuntu wese unywere kuri aya mazi umutima uracya agira amahoro agira umunezero agira ibyiringiro agira kubaho agira kurama abantu bose bamubona nk'intwari mwami ngushime ko buri muntu wese umusuza kunywera kuri aya mazi kandi ushoboze buri muntu wese umuha Imana yo kumvira urakoze Mana kubikoze mu izina rya Kristo wa Nazareti amen.